amadi ndani yako. Irene Uwoya wamenyekanye nka Oprah umugore bidashidikanywa na gato kubwiza bwe aho byageza aho nawe akavuga yuko yabonye yuko ibyo amubwira ari ukuri. Oprah yigeze gutangaza yuko kandi akaraba amata kugira ngo akomeze kugira uburanga kandi n'urwe n'umubiri byose bikomeze kugira itoto akomeze gusa neza nk'uko benshi bamumenye. Uyu mugore wakundanye na Katauti ndi kumana ndetse bikanarangira babyaranye nibiki bindi byaranze ubuzima bwe bw'urukundo buri no mu buzima bwe bwavuzwe cyane aho ndetse ubuzima bwe bw'urukundo ari na bumwe mu bwavuzwe kandi bugatangaza benshi mu bakunze gukurikirana ubuzima bwa kino cyamamare cyavuzwe cyane mu gihugu cya Tanzania. Reka muri kino kiganira amateka yabo cyanone tugaruke ku buzima bw'uyu mugore benshi bakunze kwemeza yuko adasanzwe mu bwiza umugore umwe mu bimpano zihariye kandi zikomeye kuva yatangira kumenyekana ndetse kugeza ubu ikaza buri hose nk'ibisanzwe ukabugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine. Wowe nanjye tuza kamaro ko kwiga hamwe n'ibyago byo kutiga cyane cyane ku bana batagira kivurira kuri ejo habo ngiyinkomoko y'igitekerezo cya Educate and Empower Foundation. Umwanditsi Muhire Modeste wanditse A Tale of Gratitude, Resilience in the Face of Adversity yiyemeje kugurisha iki gitabo inyungu zose zivuyemo zigafasha abana batagira kivurira maze bakiga binyuze muri no foundation yashinze. Iyo uguze kino gitabo kimaze gukundwa cyane n'abagisomye ubawohereje umwana utagira kivurira ku ishuri. Kino gitabo kuri ubu kiboneka mu Kirezi ndetse no muri Charisma Book Stores aho ushobora no kohereza ubutumwa kuri 0782 35 33 83 maze bakakikugezaho. Ushaka kandi gutera inkunga ino foundation wakohereza inkunga yawe kuri momo code 55 37 58. Icyitonderwa abaterankunga bose b'i foundation bazashimirwa mu birori byo kwita ku mugaragaro mu gihe kiri imbere. Irene Pancras Uwoya niyo mazina yiswe aho yavutse tariki 18 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1988 yavukiye muri Dodoma mu gihugu cya Tanzania. Amashuri abanza n'undi yayigiye muri Dar es Salaam muri Tanzania hanyuma yisumbuye yakomereza Kampala mu gihugu cya Uganda. Irene Uwoya yamenyekaniye muri filime yakinnye yitwa Oprah ari naho benshi bahereye bamwita Oprah. Ni filime yamenyekaniyemo cyane abakinana n'abakinnyi nabo bari batangiye kubaka izina abakinnyi baje gukomera kandi bagakundwa cyane barimo nyakwigendera Steven Kanumba uyu wazaga imbere mu bakinnyi bari bafite izina rikomeye cyane n'igikundiro cyinshi mu ruhando rwa filime muri Tanzania ndetse na mugenzi we Vincent Kigosi aho bano bari mu bakinnyi no filime ya Oprah maze bigatuma ikundwa ikamamara kandi benshi bakayimenya. Mbere y'uko uno mukobwa agaragara muri ino filime yari yarabanje kwegukana amarushanwa atandukanye y'ubwiza amarushanwa yagiye atwara ibihembo byayo arimo nk'igihe yigaga mu mashuri yisumbuye aho yabashije kwitabira no marushanwa maze akaza kwambikwa ikamba. Nyuma Oprah yaje no kwitabira irushanwa rya Miss Tanzania icyo gihe ariko nubwo atahawe ikamba yaje muri batanu ba mbere. Wema Sepetu niwe watwaye irino kamba ryo muri kino gihe Oprah yiyamamarizaga kuba Miss Tanzania. Gusa icyo gihe nubwo atabaye imisi uyu mukobwa ubwiza bwe bwavugishaga benshi yarakunzwe arakurikiranwa kandi atangira no kubona amahirwe menshi atandukanye hirya no hino ari nako akorera amafaranga. Tugarutse kuri ino filime ya Oprah yatumye yamamara Irene Uwoya abakina ari umugore wa Vincent Kigosi nayo wambaye muri filime zo muri Tanzania msaidia mtu hata kama akaja kuomba msaada kwa kapanda faransa. Abakina muci inyuma kuri Steven Kanumba uwaraje gucumbika mu rugo rwabo kubera yuko yari inshuti ya Kigosi ubu uri umugabo we muri ino filime. Ahangaha rero haraza akamwicumbi kugira ngo ababiwe kuko nyine yari akinnye cyane anarwaye maze nyuma yamara kumwondora amaze kuba umusore ukeye umugore agatangira kumurarikira aza rero kumugusha mu cyaha cyo guhemukira inshuti ya Vincent Kigosi. Ayo ino filime yaje gukundwa cyane bikomeye maze bano bose uko ari batatu Steven Kanumba, Vincent ndetse na Oprah bose barakundwa kandi bahita bamara kuva ubwo. Ino filime yarakunzwe bikomeye maze ntiyagarukiraho aza no gukurikira mu zindi filime nyinshi nazo zagiye zikundwa. Benshi bavugaga yuko uno mugore ubwiza afite bwihariye unajyanirana n'impano nayo yihariye. Filime zose yakinaga Oprah zararebwaga kandi zigakundwa. Ubuzima bw'urukundo bw'uyu mugore nabwo buri mu bwavuzwe cyane ari nabwo natwe tugiye kugarukaho nonaha. Ubuzima bw'urukundo nicyo kintu cyagarutsweho kurusha izindi nguru zose uyu mugore yaba yaravuzweho
urukundo rwe na Ndikumana Katauti umunyarwanda wahoze ari umutoza wungirije muri Rayon Sport ndetse akanaza kuba umukinnyi ukomeye mu ikipe y'igihugu Amavubi urukundo rwabo rwaravuzwe cyane bikomeye kuva batangiye gukundana kugeza ibyabo birangiye aha ni naho duhereye Katauti yamenye Oprah binyuze muri filime yakinnye yitwa Oprah kimwe nk'abandi benshi niko yamenye uno mugore ino filime yarakunzwe ndetse birumvikana iza no kugira mu Rwanda kino giye rero nibwo Katauti yabonye Oprah muri ino filime arangije aramukunda nyuma rero Ndikumana Katauti yaje kwifuza kumenya uko yazagira kuri uno mugore byamusabye kunyura kuri Vincent Kigosi uyu nguyu bari baramenyanye kuko no mukinnyi yakundaga football ndetse akavuga yuko Ndikumana Katauti afite impano yihariye uyu rero niwe Katauti yifashishije kugira ngo abashe kugera kuri Oprah icyo gihe byarakunze maze Kigosi aragenda amuhuza na Oprah ariko kandi icyo gihe abanza kubwira uno mukobwa yuko n'umusore rwose ari imfura akaba umwana mwiza cyane kandi bakundanye ko byaba ari ikintu kiza cyane kuri uno mukobwa nyuma yo kubahuza batangiye kujya baganira maze ibyo bitaga ubucuti biragenda birakura babona yuko harimo ikindi kintu cyihariye baza kubibyaza mu rukundo mbere yuko iby'urukundo rwabo bimenyekana hari amafuti yagenda agacicikana ku mbuga nkoranyambaga benshi bagatangira guhiwisa iby'urukundo rwabo ariko kandi bano ntacyo bari bagatangaje mbere hose harabavugaga yuko Oprah yihenze cyane kuba yakundana na Katauti abandi bakavuga yuko Katauti atazabasha uno mukobwa bati ari kwibonera undi mukobwa utari uyu nguyu rwose bari gukundana umukobwa utari icyamamare benshi batangiye gutega iminsi by'urukundo rwabo mu by'ukuri bwabo bataranabyemeza bakimara kubyemeza ino nguru yaravuzwe iravugwa cyane bati bazahita batandukana gusa ntabwo ariko byari bimeze ahubwo abantu bari bafite gahunda zikomeye zirimo niyo kubana urukundo rwa Katauti na Oprah rwaje gukomera bigira ko Katauti asaba Oprah kuzamubera umugore undi nawe arabyemera ndetse banagira no kumushinga wo gukora ubukwe bwo kubana nk'umugore n'umugabo inyiteguro y'ubukwe yaratangiye itariki y'ubukwe nayo iragera Ndikumana na Uwoya barushinze itariki 11 z'ukwezi kwa 7 umwaka 2009 aba bakora ubukwe bwabo Dar es Salaam muri Tanzania Katauti yatwawe kungami yazenguruka hafi yaho bino birori byaberaga Oprah nawe ari hafi aho afashe umugozi w'inongamia amutwaye nk'umwami kino gihe ubwo bukwe bwabo bwabaga Katauti yakiniraga ikipe yitwa Seumonia yo mu gihugu cya Cyprus aho ubukwe bwabo bukirangira n'ukwezi kwa buki Katauti yagombaga gusubira mu kazi muri icyo gihugu ajyanye n'umufasha we Oprah ibyo rero niko byaje kugenda maze Oprah asanga Katauti muri Cyprus aho nyine bari bagiye gutura Katauti yahise ahindura ikipe ndetse kino gihe Oprah itakundwa cyane kuko benshi bamushinjaga kuba mu bagabo ndetse no kubajyamo kenshi bari bamaze kubona yuko none umugore atuje kuko andashobora kubaka ndetse akaba yanakunda umugabo benshi batamukekera iby'urukundo rwabo byabaye inkuru yavuzwe cyane igarukaho kenshi ndetse n'iby'ubukwe bwabo bwari buhenze nabyo nta muntu wari warabyibagiwe byakomeje kugarukaho kenshi angaha rero Oprah kirimo kubana we n'umugore hanze ya Tanzania uyu mugore baje kuganira maze amubwira yuko hari igihe azajya afata akajya gusura umuryango we muri Tanzania kuko awukumbura kenshi Katauti yarabyemeye ati ibyo rwose ntacyo bitwaye birumvikana Oprah yakoraga izo ngendo rimwe akagaruka muri Tanzania ubundi akajya kureba umugabo we muri icyo gihugu ariko kandi Katauti akabona yuko Oprah ameze nk'ubangamiwe agahora ashaka kwigira muri Tanzania byakomeje gutya ariko kandi nta kibazo gikomeye cyari kirimo Katauti byaje nyuma kuvuga yuko ngo yirinze kwereka umugore we Oprah yuko atishimira ukuntu ahora ashaka kujya muri Tanzania akamusiga dore ko atari yakamenya ibyinshi nyuma aho benshi batangiye nyuma kuvuga yuko kuza muri Tanzania kwa Oprah hari byinshi ahubwo byabaga bibiri inyuma nyuma y'amezi make y'abantu bashakanye hatangiye kuvuga inkuru mbi cyane ku mubano wabo bitangira kuvuga yuko batandukanye ngo bitewe n'uko Oprah ashobora kuba asiga yaci inyuma umugabo we ikigiye nyamara nyuma y'imyaka mike mu kwezi kwa gatanu k'umwaka 2011 babyaranye umwana w'umuhungu umwana bise Krish Hamad Ndikumana amafoto abagaragaza bishimye bari kumwe bateruye umwana wabo yarakwirakwiriye henshi maze ibijyanye n'uko urugo rwabo rwendaga gusenyuka ibyo ngibyo nabyo birarangira nyamara bibaye umwaka 2011 uno mwaka urimo kurangira Katauti yaje kumenya ko Oprah yajyaga muri Tanzania akigira kwinezeza n'abandi bagabo ibyo ntabwo byarangiriye aha ahubwo byaje kumenyekana kumwe mu bagabo byavuzwe yuko Oprah yazaga kureba by'umwihariko ari umuhanzi Diamond Platinums uyu muhanzi nawe wari ukizamuka mu buryo bugaragara ariko kandi amaze kugera aho agera ibyo ngibyo bikimara kuvugwa yuko Oprah aca Ndikumana Katauti kuri Diamond abangaba bombi barabihakanye babihakana bivuye inyuma Katauti ati ntabwo bishoboka ibi ni ibinyamakuru by'amagambo ntabwo umugore wanjye aca inyuma noneho kuri uwo muhanzi ibyo rwose ntabwo ari byo nyamara
indi nshuro inshuti za Oprah zahamagaye Katauti zimubwire yuko ngo umugore wari muri hoteli ari kumwe n'undi mugabo. Katauti aza kubyirebera ibyo ngibyo ngo asanga n'ukuri. Ibinyamakuru byinshi muri Tanzania byanditse ino nkuru, gusa nanone Oprah na Katauti ibyo ngibyo baje kubihakana bati ibyo ngibyo ni inkuru z'ibihuha. Ntabwo ari bigusa banditse, ahubwo bananditse ko Katauti hari nawe yigeze gufata Oprah yagiye kumurogesha ngo akomeze mukunde, ariko kandi yirengagiza ibyo Oprah mukorera ngo icyo gihe Katauti abura uko abigenza. Nabwo Katauti ati niba ari uburozi n'ubundi bwaramfashe, ntabwo nshaka gutandukana n'umugore wanjye. Izo nkuru zananitswe cyane muri Tanzania, ariko kandi birumvikana no mu Rwanda n'i Burundi zarahageraga. Benshi bati iby'urugo rwa Katauti na Oprah niba koko ibyo bandika ari ukuri, n'urugo rwose ruri mu marembera. Ibi ndetse n'ibindi bibazo uruhuri byaraje maze bizambye umubano wabo, aho Katauti yaje kubyandika mu ibaruwa ndende yanditse mu rurimi rw'Igiswahili, arimo arasobanura uburyo kubana na Oprah atari ibintu byamworoheye na gato, kuko nduko yatekerezaga yuko bazabana atari ko byaje kugenda. Ikinyamakuru Global Publishers TZ umunyamakuru wacyo avugana n'umwe mu nshuti za Katauti na Oprah yabaye umwe mu batangaje ko Ndikumana Katauti ndetse na Oprah kuva batangira kubana ibyo umubano wabo atari ibintu byigeze byorohana gato, ngo byarabagoye bombi kuko atari abantu bari bahuje imico ndetse n'imibereho. Undi munyamakuru w'ikinyamakuru cyitwa Risasi witwa Imelda, umwe mu bana akunzwe cyane muri Tanzania, uyu nawe yabashije kuvugana na Oprah mu minsi ya mbere gato y'uko urugo rwabo rusenyuka. Maze n'umukinnyi wa sinema aramubwira ati kugeza ubu nta kiraba gikomeye, ariko kandi ntabwo nishimiye uburyo mbanye n'umugabo wanjye. Uwoya n'umugabo we Katauti bagiye bagirana ibibazo bikomeye birimo nko gutandukana bakongera bagasubirana, gucana inyuma, kurwana, intonganya za hato na hato n'ibindi, maze biza kugeza ku iherezo ry'umubano wabo. Ibyabo byaje kunanira namaze batandukana mu mwaka w'2013, ariko kandi divorce yo baje kwibona mu mwaka w'2016. Baje gutangaza yuko ibyo kubana kwabo nubwo byananiranye, ariko kandi bazakomeza gukunda ndetse no kwita ku mwana wabo. Nyuma yaho Oprah yatangaje yuko afite undi mugabo akunda cyane, kandi azi neza yuko nubwo bakundana ibyo inkuru yabo ari ibintu bizavugwa cyane, ariko kandi akaba byiteguye. Yavuze yuko kandi atari ibintu yifuza kuvugaho cyane ibijyanye no kuyatandukanye na Katauti, ko abantu bazakomeza bakavuga ibyo bishakiye, ariko kandi mu buzima bwe bwose ko azamwubahira yuko yamusigiye umwana, kandi umwana mwiza cyane. Oprah ariko yanatangaje ko yihanganye cyane mu gihe cyose yamaranye na Katauti, kandi ko Katauti abizi yuko umubano wabo utari uwo kuramba, ko na nyiri ubwite yayimubwiraga, kandi bikaba ari ibintu byatangiye ubwo umunsi wa mbere bari bagiye kubana. Mu kwezi kwa cumi ku mwaka w'2017, Oprah yakoze ubukwe n'umuraperi wo muri Tanzania witwa Dogo Janja, nawe ubukwe bwabo buritabirwa. Uno mwaka mu kwezi kwa cumi na kumwe, nyuma y'ukwezi kumwe gusa Oprah yakoze ubukwe n'umugabo we wa kabiri, hasohotse inkuru y'incamugongo ko Katauti wahoze ari umugabo we ndetse banabyaranye yitabye Imana azize urupfu rutunguranye. Yitabye Imana nyuma y'iminsi 19 wahoze ari umugore we Oprah akoze ubukwe n'undi mugabo. Katauti urupfu rwe rwaje mu rujijo rukabije, uko bahafi yo bavuze yuko ngo yapfuye atarwaye. Havuzwe byinshi cyane ku rupfu rwe, ariko kandi Oprah nawe n'umwe mu bagarutsweho cyane, ntabwo yigeze aza mu muhango wo kumushyingura. Ariko kandi tariki 17 z'ukwezi kwa 11 uwo mwaka w'2017, Oprah yaje mu Rwanda, yaje azanye n'umwana yabyaranye na Katauti witwa Ndikumana Chris Hamad. Abangaba baherekejwe n'umubyeyi we wakundaga cyane Katauti bikomeye, aho ndetse benshi bavuga yuko no kubana kwa Oprah na Katauti nyina wa Oprah wigizemo uruhare, kuko yakundaga uno musore amufata nk'umuntu ufite imico myiza cyane, ngo ndetse na rwo yigeze yakira uburyo yaje gutandukana n'umwana we. Abangaba rero baraje maze bunamira bwa nyuma banavugira isengesho kumva ya Katauti, aho kino gihe kumva ya Katauti Oprah yasaga nk'urimo gusobanura imfura yuko baje gusezera se, kandi nyina akaba yaramaze kwitaba Imana nubwo batabashije kuza kumushyingura. Nyina wa Oprah yaranzwe n'amarira uhereye ku munsi wa mbere bitangazwa yuko Katauti yitabye Imana, ndetse n'umubyeyi yasohotse mu ndege nabwo ubona arimo kurira cyane. Mu kunamira Ndikumana Katauti, uno mubyeyi yaryamye kumva yararira bwa nyuma, aririra umukwe we yakundaga cyane. Benshi na n'uyu munsi barakibuka urukundo nyina wa Oprah yakundaga Ndikumana Katauti. Oprah na nyina bivuga yuko bahise berekeza i Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi gusura umuryango wa Ndikumana Katauti, ari nawo n'umukinnyi yavukiye mu mwaka w'1978.
uno mugore yaje gutangaza yuko yari by'umuhungu wamwibutsase cyane ndetse no mu kiganiro aherutse kugira n'uno mwana we yaramubwiye ati iyo murebye mbona nyakwigendera Hamadi muri wowe mbonuri ikintu cy'ingenzi yansigiye niyo mpamvu papa wawe nzahora mukunda mbona yaransigiye umugisha w'ikintu cy'agaciro nsanga yarampaye ibyishimo ndetse n'impamvu yo kuzakomeza kubaho no kuzakomeza kumutekereza Irene Uwoya yavuze yuko mu gihe cyose yabanye na Katauti yakunze yuko uno mugabo yamushyigikiye mu kazi ke ko gukina filime ndetse na bakagerageza kumuha hafi mu gihe cyose yakinaga nyina akina umupira w'amaguru Irene Uwoya yavuze yuko n'ubwo hashize igihe kinini Katauti yitabye Imana ariko kandi ataramwibagirwa ariko ngo yatangiye n'urugendo rwo gukomeza kubaho ubuzima bw'atamufite Nyuma y'amezi atageze ku mwaka w'Oprah na wa muhanzi bari barakoze ubukwe urugo rwabo ntabwo rwamaze kabiri abenshi bavuga yuko urupfu rwa Katauti Ndikumana rwabigizemo uruhare rukomeye mu mwaka wa 2019 ku nshuro ya gatatu Oprah yakoze ubukwe noneho n'umuzungu ubukwe bwaciye agahigo ko guhenda muri Tanzania ibijyanye n'umubano wa Oprah ndetse n'umugabo we wa gatatu nibyo yagerageje noneho kugira ibanga ntabwo ari ibintu yifuje kwerekana cyangwa se ngo agarukeho kenshi abantu ariko bavuga yuko iby'uno mubano we n'uno mugabo we bishobora nabyo kuba birimo ibibazo ntabwo ari byinshi bizwi cyane ku bijyanye n'uno mubano wa Oprah ndetse n'umugabo we mu bintu bitangaje byavuzwe cyane kuri Oprah nuko Oprah byinshi yagiye akina ari nabyo byagiye bigarukaho cyane mu byagiye bimuranga no mu buzima bwe busanzwe bw'urukundo bamwe bati gushakana n'abastari n'ukwiyemeza abandi bati twarabitekerezaga yuko nta rugo rwa Oprah ruzakomera abandi bati ntabwo ari we wenyine uhuye na bino bibazo ntabwo ari uko ari umustari gusa ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe biba no ku bandi abandi bati nimujya mureba filime mukabona iby'umuntu yakinnye birashoboka yuko rwose byaba no mu buzima bwe busanzwe Oprah ibijyanye na filime yagiye akina ubuzima bwe ndetse n'uburyo yagiye yitwara n'imyanzuro yagiye afata ni ibintu byavuzwe mu buryo bukomeye mu bindi wamenya kuri uno mugore mu mwaka wa 2006 yagiye mu marushanwa ya Nyampinga wa Tanzania nkuko twabibonye aha yaje ku mwanya wa gatanu ikamba ryatwawe na Wema Sepetu mu biganiro byinshi yagiye akora mu binyamakuru byo muri Tanzania kenshi ubwo Oprah yabazwaga ku bwiza bwe nawe yarabyemeraga ati nshimira Imana yuko ndi mwiza rwose nanjye ndabizi icyo nasaba gusa ni uko utazagira ukwiyemera kuzava kuri buno bwiza nahawe n'Imana yanatangaje yuko ajya yoga amata rimwe na rimwe kugira ngo nyine arusheho kugira ubwiza bwinshi kandi ngo adasaza ati koga amata ni ibintu natangiye nkiri umwana mfite imyaka 10 mama wanjye yambwiye yuko ari ibintu bishobora gutuma uruhu rwanjye rudasaza kandi rugahorana itoto niyo mpamvu na n'uyu munsi ndacyaya karaba ntekereza yuko ari byo bituma ngira uruhu rwiza gutya ati nta kindi Irene Uwoya yahawe ibihembo byinshi cyane bitandukanye bitewe na filime nyinshi yagiye akina irimo na filime ya Oprah yakinnye ari nayo nyine yatumye benshi dukomeza kumwita Oprah nubwo nyamara iryo zina atari ryo zina rye ry'ukuri mu bihembo yahawe harimo nk'igihembo cya Tanzania Vinara Film Award igihembo avuga yuko cyamwaguriye amarembo kigakomeza gutuma no mu buzima bwe bundi bwakurikiye akomeza kwifuza gutera imbere yahawe kandi ibihembo bya Steps Entertainment Award ahabwa ibihembo bya Best Actress ku bwa filime nyinshi yagiye akina ndetse ahabwa n'ibihembo bya Best Supporting Actress muri filime zitandukanye yagiye akina zagiye zikundwa ngayo amateka yihariye ya Oprah cyangwa se Irene Uwoya umwe mu bagore bakunzwe cyane muri Tanzania ndetse no muri East Africa muri rusange ku bw'impano yihariye ndetse n'uburanga bwe bwakomeje kuvugisha benshi utanibagiwe kandi inkuru z'urukundo zagiye zivugwa kuri uno mugore kugeza ubu uyu mwana yabyaranye na Ndikumana Katauti akunze kugaragara rimwe na rimwe yambaye imyenda ya Kinyarwanda amwe mu mafoto yakunze gukundwa kandi akagarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga wakoze cyane gufata umwanya wose warangiza ukabana natwe mu kiganiro amateka yabo cya none turacyari kumwe no mu bindi bitandukanye aho nk'ibisanzwe wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine